Urumva mbese mba ni nk'umujyanama w'ubuzima, ahubwo wowe. Arane, mwaramutse, nari nje kubatira. Ibyo uje gutera nta bihari, genda. Kidumba, Kidumba, Kidumba! Ako iyi salo ni tuwarete y'iwanyu? Ewe, wowe se uza kumvogera iwacu, wowe niba bari muri tuwarete y'iwanyu. Nakuvogere nde? Ahangaha ni iwanyu cyangwa ni iwacu? Karangwa kavuga vugishwa ubuntu bw'ubugambo. Ubundi kujya kuvugavuga ibintu udahagazeho neza, ko mbizi ko niyo wabihagarara wowe byaturagurika. Navuze iki se noneho? Navuze iki? Nyanane. Ntuzongere kwita dumbari, njye ujye umbabarira, navuze. Noneho Navuze. nawe ntukongere kuvugavuga ku bintu utazi kandi udahagazeho. Wongeye kunkoraho wahita unambona ubundi. None se Navuze. Nkubona icyo wantuzaho aka kari aho ngaho ukajya kuvugavuga ubu, kandi ntabwo nakubajije ngo mwahuye na ya mpinga, ugeze ubimbwira. Njye se bakubwiye ko nabyaye umwana bita Nyampinga ku buryo ngomba kumumenya? Eh, bariya bakavana harabawe ubu unzanira ubu mbaza icyo ubundi? Sindi dumbari, sindi umukozi wa Nyampinga wawe. Iki ugomba kubishyira muri mindset yawe. Ariko sha, wagize amahirwe, uyu ukaramuka uvutse ndi nka papa wawe, nari ndajya nguhozamo iki? Wowe umuntu gusa. Umva ara, ntabwo ukintera ubwoba. Ziriya nkoshwa zazajya hari izo ujya gutera ubwoba. Njye se uranira ubwoba ndi iwacu? Aha ni mu rugo, aha hose nako simvuge muri iyi nzu gusa. Ngomba kumenya ibyahabereye, nkamenya ibyahavugiwe, ibyahaririwe n'ibyahambariwe n'ikindi gihe ngo igisenyi n'iwabo ndahazi. Ntuki. Ndahazi. Kazi kumenya ibintu bitakareba gusa. Aho ubundi wiyumvamo iki? Wiyumvamo iki wowe? Wiyumvamo iki ko umuntu yagufata akagushwanyaguza, akakunoba wowe, umuntu akagukora mu Akisi ko mata? bakuroze. Inde waroze? Uburozi yaguhaye do ubu kupite hasi, njye unkuremo mu buzamenyero. Ujye ufata babu kure, ariko disi babu azi ubwenge. Yo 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 yo, azajya akomeza kureba mu bwonko dumburi. Njyewe mba ndi gushaka ukurabura kugira ngo akure iriya nzoka yabaziye. Inzoka Babu ni wowe azajya wamushenze. yirirwa amujugumiza mu cyumba udahari, sinjya wirirwa aha. Ngo iki? Andi makuru arasabwa kugurishwa. Babu uriya mu bantu iyo udahari saba iki? Ngo ubwo rero ngo nawe ubuzi ngo umwana ngo bimeze bite? Amafaranga wamuhaye yo gusukisha nangahe? Eh, biriya bisuko se wabonye yasukisha Ibyo se nawe wari birakureba? wamuha? Ibyo birakureba? Ibyo birakureba? Niba nayamuhaye ni ngombwa ngo nze njye nkuripotingeho? Niba ntayamuhaye ni ngombwa ngo ubimenye? Ubundi kuki wifata ugashaka kumenya ibintu byose bitakureba? Ko ni ukwihagararaho kw'abagabo, ariko ibyo n'ubundi ntacyo bimaze kuko uriya mukobwa si uwawe wenyine. Ni nka ya ndirimbo navuze. Kandi ndaguhonda, ndaguhonda. Monda monda, noneho mpite nsakuza mvuge cyane. Ndaguhonda. Isiko papa wanjye arimo. Muke. Muhamagare pa. Oya, oya. Njye muhamagare. Oya, oya. Pa. Oya, oya, oya. Pa. Oya, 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 oya. Ujye umenyera bariya bakobwa bawe, aha ni kwa papa Kirabo na kwa papa Dumbari, kugira ngo ubyumve neza n'iryo zinuze mba mbona ryagoheze mu mutwe. Muhamagare papa Dumbari. Kazi kwinyweshwa ibikirirwa kanywa karya gusa, niyo mpamvu Ahubwo urujya uri rukangana gutuma gutya. icyayi cyanjye gihora iki. Reka nkubwire. We barakuroze. Ntago Abakobwa ntago b'igisenyi. Ntago birangiriye ahangaha, ntago birangirira, maze ndebe. Wangira icyayi. Ntago birarangirira ahangaha. Gira icyo nkora ubu none ndahagaze. Gira icyo nkora, gira icyo nkora, mpite mvuga cyane. He pa, papa wanjye urare hanze noneho papa musigaranire ijoro ryose waraye hanze. Uramujyana se nkajya ngo ni nyampinga wawe? Uriya munyampinga wawe se utazi no kugenda, buriya se azamanuka izihe mpinga? Eh, nyampinga. Kuki ugira ubugambo bwakurenze kurusha imyaka ufite? Ya, imyaka yanjye se urayizira cyangwa uzi izina ryanjye Dumbari? Iya nyampinga se ningahe mbwira? Iramaze, irakureba se? Cyakoza cyangwa mbona ari n'umumineri, mwe muragowe. Azi kwivugishwa ubuntu katazi gusa. Nyampinga, nyampinga, nyampinga. Ese abandi ko bazaga bagataha, uriya wamubonyemo iki? Iminsi amaze hano n'ukuntu ndi kubona ari kumufata bitandukanye n'izindi shori zawe, ni ikintu kiri kunyereka Kandi ubu ko hari nakwasa ibyo uri kwivugisha mu papa wawe, noneho akaza nawe tugahangana. Ibintu uri gukomeza kwivugisha ubu nakunoba. Noba nyine. Ubu na Pa, ijambo rimwe gusa, inyuguti ya pa. Ntabwo birangiye. Pa! N'ubundi Papa. Ntabwo birangiye, n'ubundi tuzahura n'ejo. Waza umbaza iki? Sohoka mubone usanga nyampinga wawe uriya we niwe uzakwiyicira. Ubuntu ninde wari uruzi? Niwe uzakwiyicira. Nzibaho. Umva, mbone munsi y'ikirenge yawe bura nyampinga ako kariya gako. Genda nyampinga sha, nyampinga, nyampinga, nyampinga. Undi ka gakobwa bakabonyemo iki? Asiki. Ese Alani, ko numva nakize? Wakize se? Ndi kumva ameze neza. Nta Buriya kibazo. Rero hari ikintu utazi. Buriya wowe ntabwo burakakira neza, ntabwo nyine indwara iba irakavamo. Hari ukuntu nk'ubu ngubu akarwara akabona ko ugiye nko kukavura, kakajya ahantu kakakwihisha, kakamera nk'akakwihishe mbese, ku buryo nka gutya nkozaho kihishe nk'ahantu. Oya, arega uzi nari nababaye hano. Ariko dore uretse urebe do ndi kugira gutya simbabare, nkagira uku simbabare, ntabwo ndi kugenda ncumbagira. Buriya rero ufite kuba ari hano wari wababaye, kakaba kagiye kakaza kakimukira nk'ahantu. Mwese nyine Nyine ahangaha nk'ahantu aho niho gukora nari. ugeze ku matako, ahangaha niho havunitse. Nyine ndi kukubwira uburyo ki gafite nko kugenda kakihishamo. Okay. Mwese ubwo uzakanda kugira ryari? Kugeza mpaka nkishe. Kaguru kanjye kagapfa. Oya, ndi kuvuga nyine nishe akarwara nkagapyinagaza burundu kagashira. Ego sha, nawe ubundi wahora n'iki ko abahungu b'iyi minsi ariko babaye? Sha sabyoreye ko mba nagiye guhaha nkanibagirwa. Nk'ubu nibagiwe umunyu, ubu ngubu ngiye kujya kuwaka kwa ba babu, babandi duturanye. Eka ni ibihone. Arasa ni ibisanzwe, ikintu cyose ndagenda nkafata keretse iyo nagishaka. Ahubwo ndi kumva nshaka kujya kuri toilette. Reka noneho nkwereke, reka ngufashe nguterure ubundi ujyeyo. Unerure? Yego ko se urakomeje. Nguterure kugira ngo Oya pe. utongera. Hari ukuntu uba ufite nko guhaguruka ukagira ngo byakize, kandi ari rimwe nakubwiraga ko iba yakwitsimye ahantu yakoreye nka Kandi ambushi. mbona Reka. kabaye Reka. kazima. Uri uhagaraye ufite guhita ugwa. Afite nko guhita ugwa noneho, ariko ari nkanjye nguteruye. Irakomeza ikavuga ati byanga bikunda uno muntu ninongera kugaruka arangirira nabi. Mbese ubwo uzajya unerura ahantu hose, mu bintu byose uzajya unerura? Yego. Ahantu hose. Ntabwo uzabivamo. Ntabwo wabivamo pe. Ahubwo reka nkwereke, reka tubikorere noneho dutangire hano mujyane nkugezeyo. Noneho, yego. Ariko uranera ubu ngubu gusa? Eh? Uranera ubu ngubu Nyine gusa? mpaka ukize. Kandi nakize, arega nakize. Kandi buriya ushatse wajya wumvira nka muganga. Buriya nkanjye hano hari ukuntu gutya mba nakuvuye, hari ukuntu mba mpagariye nka muganga, urumva mbese mba ndi nk'umujyanama w'ubuzima, ahubwo wowe Arane, mwaramutse, nari kubatira. Ibyo uje gutera nta bihari, genda. Ariko abasore b'abakene n'utuntu two gutanga keya rwarambikanye. Babu. Shangiza Imana, noneho nsanze ukanuye. Egera mbanze mubwire, njye nawe tujye inama kandi unyumve neza. Babu, se dusanzwe twumvikana muri uru rugo, kutanyikiriza se? Bigenze bite se ko tuzindukiye kandi? Babu, reka mubaze, uriya mukobwa mwazanye ahangaha twashatse ukuntu tumwirukana. Uramwirukana se n'umushyitsi wawe? Gusa ako kanya mupfuye iki? Njye nta kintu dupfuye, byose ndi kubikorera mwebwe. Reka nkubaze, ese Babu, iyo ubona uryama mu ntebe uri umuntu w'umusore, wowe ubwawe nta soni cyane nubwo uvunagurika? Sha byihorere. None se uriya ko ari umuvandimwe, urumva twajya ku buriri bumwe turi batatu? Urumva ibyo bibaho? Nyine uwo waje ari uwa gatatu, mukamusohora akagenda amahoro, akagaruka hano muri uru rugo. Njyewe abimbaje mubonye umeze uko, so nta soni babiguteye? Njye sinzi n'impamvu biguhangayikishije. Ese reka nkubaze Babu, ubu ngubu nk'ubu uba uryamye mu ntebe uri kumva uriya mukobwa akabyuka ari nijoro, akaza akaguhengera, agakata ubwo bugabo bwawe, ubwo wabigenza ute? Wajya utekereza uriya mukobwa muzi n'irangamuntu ye? Ko nawe rero ibitekerezo byawe ni nk'iby'abasazi. Ankata ubugabo se abujyana ngo abukoreshe iki? Njye mba mbona uriya mukobwa yanabujyana mu bapfumu, mu bintu bya juju, ibintu nk'ibyo. Nyina wese urumva yabukoresha iki kindi? Kagenda, ibyo ntabwo Gende. bibaho. Ibyo ntabwo bibaho pe. Ahubwo njye sinzi impamvu numva wibanze ku bintu by'ubugabo. Ufite ikihe kibazo? Ariko Babu, Ko ufite imyaka mike utagumiwe, ufite ikihe kibazo? Aha hanifatira umunyu wanjye. Njye nakugiraga inama, nyamara uriya mukobwa twamwirukanisha amahoro, akagaruka muri uru rupangu nk'uko byari bihozeho. Heza ngo ni n'ibintu bizima ugiye kumbwira, ahubwo utagenda wari uje gutwara ibishyisi ubundi. Dore n'umunyu. Genda nyine nkomeze niryamire. Ahubwo yamaze kubahunjarika. Ara niwe ni benshi bamuroze, ariko wowe ndabona uriya ari we wakwifatishirije. Arigendera. Nuko mbese ntabwo mutana n'amagambo. Ndabizi ejo hazaza ambwira ngo narayisajishije. Hano ni Yego shira wanjye. Barenza ku isabune nkajya koga. Isabune? Se ushatse kumbwira ko uje koga iyi sabune yafu? Mwese Inka se? bayoga. Reka reka reka. Neza ku buryo niyo nayoga cyangwa baba akayoga, ngo nawe nakwemera ko yoga. Kubera? Buriya hari ahantu mba naragutsimbiye akantu k'akagive gahumura bya daje. Urumva hari ukuntu ngora nk'utuntu tw'udusabune, ruriya rutipe rukatwiyahuza, wagira ngo aranazirigata zigashira. Noneho wazishe. Urumva nyine mba nagatsimbye ahantu aho ngaho muri dushe. Reba kariya gaparafu kari muri dushe, ukandagireho gato hejuru usa n'ujya ku idirishya, none urahita ugafatamo hejuru. Naho ngaho mba Agaparafu kari muri nagatsimbye. dushe? Iyi nyine agaparafo hariya haba hatoboye hajyamo hejuru muri parafo. Gusa urahagera, ariko urahagera kuko hariho akantu kurira kajyayo. Ahantu Usa hatobotse n'uwurira. hejuru, ntabwo ndi kubimenya ibintu no kumbwira. Mu gaparafo muri dushe? Ariko cyakoze reka nkubwire, ntunze imari hano kabisa. Tunze imari imeze gute? Ntunze imari hano, gira gutya turekane. Mbwira ibyo utangiye kumbwira. Iyo ntunze imari hano, buriya ntunze umuntu mwiza hano, ku buryo abantu batangiye kujya bivugishwa ngo a a a a. Hano muri karitsiye ugasanga bari kwivugishwa ngo ariko ngo uriya mugore ngo ntiwarani. Nanjye nkavuga ati awa. Nako nyine umushyitsi, urumva nari nkise umugore, ariko umushyitsi bakavuga ngo uriya mushyitsi ntiwarani. Nanjye nkavuga ati ubu ngubu ubu ngubu, ku buryo abantu bose batangiye kujya birirwa bakuvugavuga, nibyo mpita mbona ko uri imari hano. None se ubwo biragenda bite ko ako gaparafo nawe kumenya kariko kari hasi kare? Muri parafo ntabwo hazi hamwe, ireba muri parafo hejuru mu nzu hejuru, nyine niho bita muri parafo. Hari akantu kaba karimo akenge nyine umuntu ashyiramo utuntu. Aba yahishemo utuntu ahita ukabona. Muri plafond hano hejuru gusa, hano hejuru nagerayo? Nyine hariho akantu wuririra. Ndurira kugeza. Hariho akantu k'agatebe. Nakurira ku meza bitakunda. Buri mugufi, ariko buriya uko nakubonye dusa n'abareshya. Rero ururira, urahagarara ku gatebe, noneho ugafatemo hejuru. Gusa nuri kuri ako gatebe nkako? Oya, ntabwo urakora. Sérieux nawe? Ntabwo urakora kabisa. Ngwino umfatire ku ntebe kugira nurire. Aho ibyo ndi kubwira, urumva njye ni intebe mpagarara, noneho mfite ibiro hafi 100, ubwo ufite ibiro bingahe? 60, nawe urumva utari bubibashe. Ariko reka nkubwire, ubundi naje gufata umwanzuro, ngiye kugura ikintu cy'igifuka ku buryo uzajya ugendamo wihishe. Ikintu cy'igifuka? Njyewe inyambare? Kugira ngo ducubye amagambo ya bariya bantu hano muri karitsiye bavuga ngo uyu mukobwa ni mwiza, uduhungu twatangiye kunyibarishwa ngo uyu mukobwa ngo wampaye, ngo wagize ute, ngo uyu mukobwa ni uwahehe, ngo wamukuye, kugira ngo ibyo bintu tubigire, urumva, ku buryo ndi bugure umufuka uzajya ugendamo, mbese nawe nkamenya ko mbitse imari. Mwiriwe ba Maji. Kiri gute se? Ni sawa. Eh, Karimo hariya. Komere. Karimo hariya handimo hejuru, urahita ukabona. Ese kuri kumfata amazi? Ese ndagufata wowe wangegeraho ku buryo wumva ko ugomba kumusuhuza? Ariko se turi inshuti, man? Ngende inshuti nawe? Ntabwo turi amaniga. Ariko we murasetse. Ubwo rero utangiye kunyigira inshuti kuko ubonye mfite umugore mwiza. Okay, ubwo utangiye kunyitakana. Hirya murimo amafaranga. Pesa hapa. Okay, reka ibyo tubireke by'amafaranga. None se kwiriya kwaje nta kuntu wareka nanjye ukampamo passe nyine nk'akumweru kamwe nkamwumva, ubundi ugatwara amafaranga? Gakoresha itabi murikuraho ko ryabuze. Ko n'ubundi numvishe we na babo mumusangira, nk'ubu nanjye mumaye mwabiki? Musangira wanjye rero, urabona iriya ari ntuza, ari ironji uraba uri gushunaho, cyangwa urabona ari umwembe uraba uri gukataho ngo ugiye nawe ngo uze dusangire? Ariko ubundi umuntu uza no kubunza ubwo bugambo avuga ngo njye na babo dusangira umuntu, ninde? Kuki abantu mwumva ko mwagirira ishyari abandi? Okay, nimba wanze ko nanjye mfataho, gira gutya, pesa hapa. Ko nawe ntukajya ukabya ibintu. Ubwo si ibyo bintu uba bizanye gute by'amafaranga muri iki gitondo? Uba wumva umuntu aba yari aho yabonye. Rero nimba nta mafaranga ufite, shyira hasi nanjye nirire rero. Si ubwo uba washeze, uba wumva ushaka kurya ku kintu cy'undi. Eh, none se sindi umuntu nk'undi? Nanjye mba ngomberega kwisanyura nkabaho nk'abandi bana. Ariko ko bajya bambwira ngo uri umusazi wa mugani, nkagira ngo sibyo, ndakarira. Njye ndi kuvuga nyine, ndi gupfa kubivuga, ariko nyine mpehe njye reka nkubwire, ntabwo ngiye rwose twasangira umuntu, ntabwo bibaho. Ukaba rero shyira hano nigendera. Kubera ko mwangisha kunyishyuza amafaranga, ubu njye ninkuguriza nanjye iminsi izaza ninzakuguriza nza nkora ngutera ubwoba ngo mpereze ibi ngibi cyangwa nkore ibi. Kuki uri kumva ko nagira cyangwa wowe uyoboye ino minsi ukuntu ibintu bimeze neza, ninguhereza n'ibyo mfite, ngenda sigara mbayeho gute? Sigara mbayeho utera? Eh? Ibyo bintu uri kumbwira ntabwo bindeba. Hitamo nyine kumpereza uriya cyangwa ukampereza amafaranga. Ibintu ni bibiri. Ese ubundi ushaka uriya gusa? Nshaka uriya nyine, niwe kidomange cya karitsiye. Ushaka uriya, okay. Ushaka ni iki wifuza aka kanya ngo nyigufashe? Yewe, mu nkopi ijoro rimwe cyangwa icyumweru kimwe, ibindi ngenzi Ese ni irwarije. igurisha ku buryo uraterura ukajyana ngo pikupiku, ugatangira pikupiku nkopi ijoro rimwe? Nta nubwo wambwira uti reka ntangire niteretere, wenda niyo ntaribi najya mba ngiye gusinda. Okay, ngaho ntacyo, mpa nimero, ibindi ngenzi irwariza. Ubwo nyine manza umuhanda 10. Andi 10? Eh. Ako se? Ese njye ndi buguhereza, niba washegeye ikintu, njye amafaranga nzayakwishyura ku neza, ndabizi ko nzayakwishyura. Ubwo niba washegeye ikintu, nta busa nyine buhari. Ubwo mu gihe nawe uzaba uri kumutereta uri kuri telefone, nanjye nzaba ndi kuvuga ati reka ngende nywe agahenikeni cyangwa nywe agapeti kamwe. Siko nta mafaranga nanjye mfite, mbigenze gute? Eh. None ubwo iyo nkurimo reka haveho 10. Ntacyo. Nguhe nimero. Nta ribi. Ubwo nimujya no kubonana hazaveho 5. Nta ribi, njye pfa kuba nushaka yose uyatwara, ariko njye nzamenye ko Uzamenye ko gaho. Sawa, zana telefone nguhe nimero. Nta phone nagendanye, ni akabiko ufite se utunyandikira hano ukuntu. Simfite yawe se? Okay, nari Reka uraza ndaziguha muri kutunyereka. message. Erega turi inshuti, bro. Turi inshuti. Naho ubundi ubwo turaza kubiganiraho nyine, ariko umpereze izo nimero cyangwa nze ntware akabati cyangwa ntware televiziyo. Sawa, my G, erega ndakwemera. Cyane sha. Harya wambwiraga kuki, boss? Urumva nyine ibintu ndi kukubwira, ugiye kumutwara umugeze hahandi ruguru kuri ya sitasiyo yindi ya kabiri y'Igikondo, Merezi. Merezi ya kabiri. Ndahazi. Ubwo hariya ni hangahe? Hariya ni 1700 yonyine gusa. Ngo iki? 700 yonyine gusa, boss. Mutakuri guhenda. Sister, esanse yarahenze rega, kandi hariya naho harimo urugendo, ni kure. Ese Mata, basi Mata. nagira 500. 500 si ubwo nayo buriya si yababayeho menshi cyane ra. Urumva kuko nyine ari Mereze, hari ukuntu uru rugendo rurimo hano wenda yari ahazamukaho uravuga ngo reka ngende nta ribi, haba esanse biri bugende, ariko hano urabona ko uri butambike wagera hirya ukamanuka urazamuka ka kantu kamwe gusa ko kahari Igikondo rwamara. Boss, ko numva uhenda cyane ra. Oya, njye ntabwo mpenda, ariko Erega numva ujye nyine umenya ko esanse yahenze, wenda 500 nta kibazo ubwo namutwara. 500 nyine wamutwara, ariko se buriya nta kuntu watugirira nka 600? 600, boss? Ntabwo byakunda. Ni ukuri ntabwo byakunda pe. 600 ntabwo wayafata? Wapi, wapi. Nyine urumva nyine ibintu ushaka, ntabwo urugendo ugiye kumutwaramo ruruhanije. Kandi noneho ndashaka ubutware muri ubu buryo, bya bindi byo kujya igenda wagera ahantu kuri dodani ugafunga feri kugira ngo akwicokemo, ibyo ntabwo byemewe. Cyangwa se bya bindi byo kugenda ngo uramutwaye ngo ugende ukatakata hagati y'amamodoka, ibyo bintu ntabwo byemewe. Ndamutwara neza cyane rwose. Nese ubundi Ariko numa yo nshaka ndamutwara neza cyane pe. Ese ubundi ko ntari kumwizera ukuntu ari bugutware buriya? Nimba aciriye 700 bivuze ngo 200 yarayongeyeho, niyo mpamvu mpise mvuga 500. Ariko nawe ntabwo yakwirengera ibihombo ngo ni twebwe kandi gutinda. Buriya se nta kuntu naguherekeza kugira ngo amenye icyo ugezeyo neza amahoro? Ukamerekeza ngiye gusaba akazi, urumva ibyo bintu bishoboka? Uragira bagire ngo ndatumiye, ariko ngiye gusaba akazi. Urumva ntabwo ari ugutumira, ariko nyine kwa kundi ko kumenya ngo menye ngo nkwere ijambo kandi ugezeyo neza. Yego, ningerayo ndaguhamagara nkubwire ko nagezeyo, ariko ntabwo twajyana gusaba akazi. Urumva Sibyo? Nabyo nibyo. Ariko nyine nshaka ko uno muntu agutwara neza kandi akakugezayo neza. Arantwara neza, sibyo Muta? Ndabikora cyane rwose. Ubwo rero niba uri bumutware neza ndaguha 700. Ntabwo byakunda, boss. Alani, arega ndi gukererwa. Uri gukererwa nyine, ariko urumva ni kwa kundi ugera ku muhanda ugasanga uko ibiciro biteganije uri mu rugo ntabwo bihuye, niyo mpamvu ndi kugerageza kubihuza na motari kugira Ku buryo aguca 1700 ukamuha 700, nawe wajya ushyira muri logique. Nyine ni mu rwego rwa ekonomi, kubungabunga ubukungu. Okay, ngaho muvugane, muvugane mubwe mubyumvikane. Si Mutakuri inshuti yanjye ko unabizi, ariko urabyibuka ko njye njya nkutega n'ahandi ko hariya kuri 40 buriya naraguteze. Urumva? Nanjye nabibonye mbona si Urabyibuka? ubwa mbere nyine ngutwaye. Ntabwo ari ubwa mbere kabisa. Ariko nawe 700 yaba ari makeya, boss. Hariya harimo urugendo runini pe. Rurimo runini, ariko nyine twagerageza nibura tukagera wenda. Reka nkubwize ukuri, Muta, reka umutwarire 750. Boss, amafaranga yawe ni makeya ni ukuri. Nta kintu yamarira, uzi ko nta n'agace ka litiro karimo ka esanse. Basi nimba ari amafaranga ufite, nimba musanzwe muziranye, basi nakwindike anjyane, then uzayamuhe nyuma. Umva se, urumva nyine, mbabara reka nkubwize ukuri, mfite ibiceri 800 imbere n'inyuma gusa, kandi urabizi ntabwo nanjye iyo ntwaye ntabwo njya nguhenda. Ihangane rero umwunganire kuri 800 noneho. Wenda ayo 200 nazaguha, cyangwa se ntunamugeze na hariya mereze, umugeze hahandi ugeze Rwampara ukazamuka kamwe kagaterera, wenda niko turabarira 200 abari kumusiga wamutungira urutoki, ariko ihangane ntumukoze isoni. Nta kibazo bose, ndagutwara. Urumva, nibyo nyine nari ndi kuvuga. Yabyemeye se? Ndagutwara sister. Ariko buriya uno mutipe hari ukuntu njyewe nawe turaziranye, kandi buriya ntabwo ajya ahenda. Yaragize ngo hari ukuntu ajya abona abakiriya b'abanyamahanga akabahenda. Buriya yaragize ngo natwe Yaragize ngo- ego uri mwiza nk'umunyaburayi. Mota, noneho rero gahunda ihari, Ngende. umutware neza. Ndabikora bose. Yego. Cyane rwose. Nawe arakubwira. Ko binaniye se? Mwambike neza ariko. Ndi kugufasha mabuja. Ko mureba cyane sha wa Nta kibazo bose, ndamugezayo neza cyane. Nurire. Urira neza ariko. Ashante. Sawa bebe. None Alane, utari kwishyura moto? Kankwishyura kuri telefone, sibyo se? Mfite na code bose. Kanze. Ariya code yawe ni? 3 6 9 4 7. Amazina Yageze. ni Venuste. Yagezeho, ariko ubwo nyine ni kuri gahunda. Murakoze. Ha, kata neza. Sha nawe urabizi ko nkukumbuye kabisa baby. Halo. Sha nawe rero sha ni ukuri pe, turaburanye baby, ni ukuri. Hasi ubwo nakwanga nkakunda nde koko? Mbabarira umbwize ukuri. Sha nyine urabizi ni kwa kwirirwa niruka ni ka gahigo nyine kaba katumye umuntu asa nk'uhugama, ariko mba niko ndagutekereza pe. Sha baby ntacyo pe. Urumva se nabikora? Ndi bubiri. Biteze baby. Oui. Iyo ndaya iri kuvugira mu cyumba cyawe ni iyahe, ko numvise ijwi ry'umukobwa? Baby ntabwo ari indaya, ni inshuti ya Alan. Oya, uretse tubigendanemo gake, ko nta wundi muntu mubana, ko ari we wenyine, iyo nshinzi ndi kumva ni iyahe? Baby please, ni inshuti ya Alan. Ni inshuti zande? Ya Alan. Are you sure? Ya ni ukuri pe baby, ntubizi koko? Ubwo se nasanga ari inshuti za Alan? Ya basi reka muguhe umuvugishe, sibyo? Oya, ntabwo mvugana nawe, ndavugana iki nawe? Please, ni inshuti ya Alan. Alan uramuzi nyine, nuko yari yinjiye mu cyumba, sinzi ibintu yaraje kurebamo. Reka muguhe basi umuvugisheho. None se mu cyumba cyawe yaraje kureba ni? Sinzi, yenda sinzi, ashobora kuba ari nk'imyenda yasizemo. Kuki atayisize mu cyumba cya Alan, akayisiga mu cyumba cyawe? Ese bite kuri flash uri gucuranga? Babe please, basi wanyumvise kubizi ko najya nkubeshya basi. Oya genda, ntabwo yapfuye, kandi baba nawe arahindutse totally. Oya, basi reka muguhe, sibyo? Basi wamuvugishije mvugana nawe. Please, sibyo?